bene data nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo kandi bifurizanga amahoro y'Imana nakomeza abane namwe. Dushimiye Imana duhaye undi mwanya mwiza wo kongera kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo butambuka mu kiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro bigezweho nanjye Ideza John. Ni ukuri Uwiteka utugeneye kano kanya keza nabiherwe icyubahiro. Reka tubanze dusenge Imana hanyuma numvise tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Imana yacu yuko uri mwiza ntawe uhwanye nawe. Tugushimiye ko wongeye gutanga ingabo nyinshi ku bwacu Mwami Imana, wongeye kuduha kano kanya keza kongera kumva ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo nuhabwe icyubahiro. Rero ngwino tuganirize hanyuma gereka mpinduke igikoresho cyawe cy'umumaro Mwami Imana, kuko ari wowe uzibifitiye akamaro ubugingo bwacu n'ibyo dukeneye kumva muri kano kanya. Urakoze bisabye mu izina Yesu bari maze yose Yesu Kristo. Amen. Ikaze muri kino kiganiro reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko Paul yandikiye Abafilipi. Turaza kuba dusoma ibice bitatu, turasoma n'umurongo wa karindwi n'umurongo wa munani. Haravuga ngo nyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo kubwa Kristo, ndetse n'ibintu byose bitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu. Kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo. Twongeye dusome iyi mirongo. Haravuze ngo nyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo kubwa Kristo, ndetse n'ibintu byose bitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu. Kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo. Uwiteka nashimwe kandi nahabwe icyubahiro kubwira ijambo. Turimo turaganira ku nyigisho tumaze gutangira ivuga ngo kugira umutima wa Kristo cyangwa se kugira umutima wa Kristo. Imana idufashe cyane. Mu bintu biranga umuntu ufite umutima wa Kristo nuko asiga ibya kera, nuko ava mu bya kera, nuko ahunga ibya kera, nuko areka ibya kera kugira ngo abashe kwemera Kristo kugira ngo aze ariwe utangira kumuyobora. Imana yacu ishimwe cyane. Ijambo nasomye rambwira ngo ntabwo bishoboka ko tubasha gukeza abami babiri, ariko muri kino gihe tugezemo cyacu kigoye kiruhije, bene data abantu benshi baragiye gusiga ibyacyo cyangwa se bonane kugira ngo bahitemo, hawe ugasanga ko bashaka kubikoresha byose, bashaka gukorera Imana ndetse bagashaka no kujya mu bindi bitanereza Imana. Ariko igikwiriye inshuti z'Imana ni uko duhitamo kimwe, tugahitamo gukorera Kristo, tugahitamo gukurikira Kristo, cyangwa se byatunanira tugahitamo gukorera isi, kuko harimo n'abamaramarije kuyikorera, kuko ariho n'abamaramarije gukorera Kristo. Imana ishimwe cyane. Rero umuntu wamaze kwakira Kristo mu bugingo bwe, cyangwa se umuntu ufite Kristo mu buzima bwiwe, umuntu ufite umutima wa Kristo, ni wa muntu wemera guhomba ibya kera, ni wa muntu wemera kureka ibya kera akabireka kubw'inyungu zo gutunga Kristo nta yindi mpamvu yindi. Uwiteka tugireza cyane. Ijambo hano dusomye Paulo niwe arabwira Abafilipi asa nk'utanga ubuhamya avuga ngo nyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo kubwa Kristo. Imana yacu ishimwe cyane. Hari ibintu tubamo cyangwa se twigeze kuba mu kera tutarakizwa ukumva yuko ibyo bidashobora kuba wabireka, ukabona yuko hari wenda kubireka kwawe, ushobora gusuzugurika kubireka kwawe, ushobora gutakaza inshuti kureka ibyo bintu bya kera byawe, ushobora kuba wenda n'umuryango wakureka. Imana idufashe cyane. Ukumva kureka ibyo ngibyo wagenderagamo kera, hari wenda ushobora kongera navuga ngo gutakaza icyubahiro wari ufite. Ariko Kristo yaje biravuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ngo aba abaye icyari mu gishya. Mu yandi magambo ubasha gusiga ibya kera hanyuma ukemera ukakira noneho ibishya biri muri Kristo Yesu. Imana idufashe cyane. Niyo mpamvu nakwifuriza muri data kugira ngo muri kano kanyu haranire cyangwa se witoze cyangwa se reka niba wenda hari ibyo wari warazanye muri Kristo ubireke mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo noneho uwemerere Kristo aba ari ubwanza mu buzima bwe. Kuko Kristo ntabwo twamuha igice kimwe, ahubwo akwiye kuba tuyobora haba mu mibiri yacu, haba mu buryo bw'umwuka, ndetse akaduhindura rwose kuba ibyari mu bishya mu buryo bwuzuye, nta ruhande na rumwe tumuhishe. Imana kibishimwe cyane. Yano Paul avuga ngo nyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo kubwa Kristo, ngo ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero. Imana idufashe cyane. Igihe cyose cyumva yuko hari ibyo gikora bibi, ukumva birakuryoheye, ukumva birakunejeje, nshuti y'Imana ntabwo uragira wa mutima wa Kristo. Kuko kugira ngo ugire umutima wa Kristo nuko ibya kera byakuryoheraga uyu munsi ubizinukwa, uyu munsi bikubihira, uyu munsi bikubera bibi. Imana idufashe cyane.
cyane uyu munsi nuko wemera kuvuga ngo ibyo nagenderagamo kiragwo gutunga Kristo byose nta mumaro wabyo ariko mugihe kibona yuko hari umumaro wabyo ibyo ngibyo yagenderagamo kera mwene data ukwiye ko wafata umwanzuro ugahinduka kugira ngo ubashe gutunga umutima kuko umuntu ufite umutima ibya kera arabizinukwa arabizinukwa arabyanga ndetse abyangura nuko nkuko hano Paulo akomeza avuga ngo byose bitegereza ko ari igihombo kuko utuzi butagira akagero ariko kumenya Kristo Yesu Imana dufashe cyane igihe cyose umaze kumenya Kristo Yesu uba ufite ubutunzi budasanzwe buruta bya byaha twagenderagamo cyane kuko ibyaha ingurano yabyo ni urupfu rw'iteka mugiye kwakira Kristo no gutunga Kristo mu buzima bwacu bwashe kuduha ubugingo bw'iteka urumva ko hari ikinyuranyo gikomeye cyane uwiteka tugireza kandi adufashe numva nifuza umuntu wese wafashe umwanzuro wo kwakira Kristo yuko yakwitoza cyangwa se yaharanira gutunga umutima wa Kristo kugira ngo abashe kuba icyari mu gice gishyize kandi abashe kuba umukristo wuzuye uwiteka dufashe kandi atugire neza iyi mirongo irakomeza kuvuga ngo kubwo kubwo nahombye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndohe Kristo Imana tugire neza cyane Imana dufashe kandi idushoboze rwose guhomba ibya kera idushoboze kureka ibya kera idushoboze kureka ibidafite umumaro twagenderaga mu kera kugira ngo tubashe gutunga Kristo wenyine abari ubwaza mu buzima bwacu Imana idufashe cyane ndakwifuriza mwene data kugira ngo uyu mutima utunge mu buzima bwawe kandi aho uyu mutima uri ubasha kunesha ibya aho uyu mutima wageze ubasha gutuma tubasha guhinduka aho uyu mutima wageze ubasha gutuma hari ibyo tureka hari ibyo tuba tugenderamo bitewe n'uko Kristo yaje gutura muri twebwe wende magambo araduhindura akaduhindukiza no kuvuga ngo agahindura n'icyerekezo cy'ubuzima bwacu twa tubayemo Imana dufashe cyane ndakwifuriza kugira ngo utunge umutima wa Kristo kuko ni mwiza wabaye mu Kristo ushitse mu maso y'Imana no kuvuga ngo urabivangavanga mwene data ntabwo uramenya ibyo urimo fata umwanzuro numara gufata umwanzuro uhitemo kimwe kuko nibyo Imana dushakaho mu gihe gisa n'iki ngiki iki niyo abantu yarambwiye ngo ngudura igihe kirekire kandi kiraso yuko abasenga data bamusengera mukuru kuko abo ngabo aribo data ashaka ko bamusenga nta bandi bantu data ashaka ko bamusenga nabafashe umwanzuro wo kumusengera mukuru ngo nabamaze kumaramariza kubana nawe ibihe byose cyangwa se kumukora mu bihe byose witege dufashe cyane ndakwifuriza kugira ngo ushobe kugira uyu mutima muri wowe kandi ujye uwumvira kuko uyu mutima ubasha kugucyaha uyu mutima ubasha kuguhana uyu mutima ubasha kuguhugura uyu mutima ubasha kukubuza ibidafite umumaro kugira ngo ubashe kurezeza Kristo reka rero mwifuriza amahoro y'Imana muri byose reka dukunze dusenge Imana kubwira ijambo twumvise ndagushimiye mukozi mwiza kubwira ijambo duhaye muri kano kanya utwibutse ko tugomba guhomba ibya kera kubwo gutunga wowe mu buzima bwacu mukozi mwiza rero ngwino n'ubundi udushoboze kuko birambwira ngo dushobozwa byose nawe uduha imbaraga n'izina rya Yesu Kristo umuntu wese ufite ubuse n'iryo jambo reka umushoboze gutsinda ibya kera reka umushoboze kunesha ibya kera n'izina rya Yesu Kristo hanyuma abashe kuba gutunga umutima uyu mutima ukubahisha uyu mutima uguhesha icyubahiro mukozi mwiza urakoze ndagushimiye bisabye mu izina rya Yesu Kristo amen akomeza bane namwe umugisha uwiteka atanga ukomeza iwe mu buzima bwanyu mwakoze kuri iki kiganiro hari ibyiringiro ni ikiganiro byizweho nanjye ineza cyane dufite umugisha w'Imana kandi dufite kurushaho kugubwa neza no kugirwa neza n'Imana ndetse no gutunga umutima wa Kristo mu buzima bwacu kugira ngo tubashe kunesha isi satani ndetse n'umubiri uwiteka dufashe cyane ndagusaba ko muri kino cy'umwezi dufite n'ubundi amasengesho mbigusaba ko dusenga mu cyumweru cyangwa se ku wa gatanu wa nyuma w'ukwezi cyangwa se icyumweru cya nyuma cy'ukwezi ndetse tukajya gusenga n'icyumweru cya mbere cy'ukwezi Imana dufashe cyane rero kuri tariki ya 3 ni bose batuma dusenga Imana ndagusaba kugira ngo tuzabashe kubana hanyuma dusenga Imana kandi azi ko tuzageza umugisha ukomeye imbere y'Imana Imana ikomeze ibagereza muri byose shalom shalom